Crazy Mix. Igihe isi izaba yarasenyaguwe bikomeye, inyamaswa n'amashyamba birimo gucika, imigezi n'ibishanga birimo kuma, ubwoko bushya bw'abantu buzamanuka ku isi buturutse mu mabara menshi, ibyiciro, mu myemerere no mu mico myinshi, aho biturutse mu bikorwa byabo, imigenzereze n'inyigisho zabo, isi izongera gutekana igatoha nanone, bazaba bitwa indwanyi z'umukororombya, Warriors of the Rainbow, n'ubuhanuzi bw'Abanyamerika gakondo ba kera. Rainbow, iki kimenyetso cyari ikimenyetso kera, ushingiye ku bitabo bya kera, kiza kwigarurirwa no kwiyitirirwa n'abantu bamwe, ibitavugwaho rumwe na benshi. I surrender, aba n'isi bitagenda, n'ubuzima buhanda, hirya no hino n'agahinda. Isi niri feya, abishimye nibo bake, isi ni kimera, nta muhanga wayo twarumiwe. Agenda n'ubuzima buhanda hirya no hino n'agahinda. Iyo se niri fe abishimye nibo bake, isi ni kimera nta muhanga wayo twarumiwe. Uwikinda ntabwo ababarira imigi, ururi kumbwa nirwo ruba ruri no ku muhigi. Uruhigo mugeni niruba rukoze umugwe, sistemu yubakiye ku bwoba, buri wese ahora yiteza inyondo y'umutwe. Leta itikurikiza cyangwa ufungwe, idini ritikurikiza cyangwa urimbuke, ishuri ritikurikiza cyangwa utsindwe, abaganga batikurikiza cyangwa upfe, natabaye nyir'ibiremwa ugusingizwa n'ukwe. Cause it doesn't make sense, imirimo idutunze irerekera gusimburwa na artificial intelligence. Teknoloji y'igisekuruza cya gatanu izashyira ibinyabuzima ku iherezo, ari ukuntu twaremwe mu buryo ari twe tureme ingeso, nyuma y'igihe runaka nanone tukaremwa n'ingeso, twahawe isi ihambaye turayihindanye tumudendezo. Legion, the real I surrender, aba n'isi bitagenda, n'ubuzima buhanda hirya no hino n'agahinda. Isi niri feya abishimye nibo bake, isi ni kimera nta muhanga wayo twarumiwe. I surrender, ndabona iy'isi bitagenda, n'ubuzima buhanda hirya no hino n'agahinda. Isi niri feya abishimye nibo bake, isi ni kimera nta muhanga wayo twarumiwe. Na orchestre yihebye yo mu bwato bwa Titanic, niko tubabaye ariko dukomeza gucuranga uyu muziki. But when you look closely the boat is sinking, babitse ibisasu by'ubumara ntiwibaze ngo bazabimaze iki. Bahora bacungana n'uwahirahira ashaka kubajyana mu mitsi, ngo ibuye risuzugura isuka barimenesha ipiki. Bagaba intambara ku iterabwoba, iyo mitwe bakayikorera lisiti, iterabwoba rikarushaho kudogera. Bagaba intambara ku biyobyabwenge bikarushaho kwiyongera, bagaba intambara ku mavirusi ibyorezo bikarushaho kutuvogera. Ahari bazagaba intambara ku isoko ry'ibiribwa, tuzabona ibiryo byiyongera. Pharmaceutical companies zungukira mu burwayi kuva kera, tugaburirwa n'inganda z'ibiribwa zitajya zita ku magara, tukavurwa n'inganda z'amagara zitajya zita ku biribwa. Mu mwuga w'ubuganga bugezweho hari impamvu umurwayi patient bahisemo ko bagomba kumwita umukiriya client. Wait a minute, what? Itsinda ry'ibihunyira ryitwa Parliament. I surrender, aba n'isi bitagenda, n'ubuzima buhanda hirya no hino n'agahinda. Isi niri feya abishimye nibo bake, isi ni kimera nta muhanga wayo twarumiwe. Ubuzima buhanda hirya no hino n'agahinda. Isi niri feya abishimye nibo bake, isi ni kimera nta muhanga wayo twarumiwe. Starcast Records. As we proceed to release records to make your favorite artist look stupid.